uyu munsi giyogaruka ku mugabo witwa Drake. Amazina nyakuri ni Drake Graham. Ni umuraperi ufite inkomoko muri Canada. Ni umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo, umuproducer, umukinnyi w'amafilimu, umushoramari n'ibindi bitandukanye. Yavutswe itariki 24 ukwezi no kwa 10 umwaka w'igihumbi 1986. Ubu ngubu afite imyaka 33. Yavukiye Toronto muri Canada. Umutungo we ubarirwa kuri miliyoni 150,000 z'amadolari y'Amerika. Ntabwo ndi mu mugarukaho byinshi cyane ku mateka, ahubwo tayari reka duhite twihuta tugende ku magambo amwe n'amwe yagiye avuga. Yahinduye ubuzima bwa benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Drake yigeze kuvuga ngo nubwo amateka yawe yaba yanduye gute, ejo hazaza hawe nta kizinga hafite. Uko amateka yawe yaba kosamye kose, niba ugihumeka uracyafite amahirwe yo kuyakosora muri ejo hazaza. Amateka yawe yakosorera muri ejo hazaza. Yaravuze ngo nta muntu udakosa, hatabayeho amakosa nta kwiga kwabaho. Buri kintu kibi nabonye muri iyi si ni ukwigira mwiza. Aha ngaho wibeshye cyane. Ntabwo ugomba kwigira mwiza, ugomba kuba mwiza. Hanyuma yaravuze ngo niba ubona agukundira amabere n'amaguru meza gusa, ukabona icyo ashaka ni ikimero cyawe, uzamwoherereze muri KFC Kentucky Fried Chicken. Aha ngaha bazwiho cyane gucuruza inkoko. Ni ukuvuga niba umugabo ubona ikintu agamije ari ukukwishimishiriza ku mabere yawe, amaguru yawe n'ikimero cyawe, ukabona nibyo bimushishikaje gusa, uzamufate umujyane mu kabari bamwokereza inkoko n'igira amaguru meza. Drake ararenze. Drake yaravuze ngo ntacyo bitwaye niba waragiye ufata ibyemezo bibi, igihe cyose intego yawe ikiri nziza uracyafite amahirwe n'ugacika intege. Nibyo, hari ibyemezo bibi ushobora gufata ukumva ucitse intege, ariko nubwo wafata ibyemezo bikakugiraho ingaruka ukaba ugifite inzozi nzima, nta kibazo. Yaravuze ngo kubaho ni uguhora twiga, uzani dusubira mu nda y'isi ukibona ibintu bishya byo kwigwa kuri iyi si. Iyi si ni ishuri, buri munsi wose uratwigisha. Yaravuze ngo niba ushaka kubaho neza muri iyi si, isuka yivunjira, formire ni imwe. Mwenyura cyane kurusha ukurira, tanga ibirenze ibyo wakira, tanga cyane kurusha uko wakira. Buriya abantu batanga baba bishimye cyane kurusha bakira. Hanyuma kunda kuruta uko wanga. Iyi ni formula ushaka gukurikiza ubuzima bwawe, isuka yivunjira. Yaravuze ngo ntukabeshye umukobwa w'inzozi zawe ugamije kuryamana nawe mu ijoro. Yarongera avuga ngo abantu batagira amafaranga nibo bafata amafaranga nk'aho atari ibintu byose. Abantu batagira amafaranga ngo nibo bafata amafaranga nk'aho atari ibintu byose. Gusa njye numva ko amafaranga atari ibintu byose, nanjye ubwo ndi muri abo bantu. Kuko ari byose wayasaba akakurinda gupfa, akakurinda kurwara, akakurinda byose nyine. Hari ibintu bitagurwa n'amafaranga, ukayapfana kandi ahari. Yigeze kuvuga ngo tugenda mu nzira imwe ariko twambaye inkweto zitandukanye. Tuba mu nzira imwe ariko ibitekerezo byacu biratandukanye. Niyo mpamvu abantu baba babaho mu buryo bumwe, bamwe bagakira abandi bagakena. Bamwe bakabaho nabi abandi bakabaho neza, kandi uburyo babaho ni bumwe. Drake yaravuze ngo kumwenyura n'uburyo bwiza bwo kwereka abanzi bawe ko ukomeye cyane uyu munsi kurusha ukuntu wari umeze ejo hashize. Hanyuma yaravuze ngo ntukarutishe umuryango wawe inshuti, burya umuryango uhora uza imbere y'inshuti zawe.
kubera ko inshuti nyazo nazo zihinduka umuryango. Niba inshuti zawe ziza mbere y'umuryango wawe, izo nshuti ntabwo ari za nyazo kuri Drake. Inshuti nyazo ni za zindi zikubera umuryango. Hanyuma yaravuze ngo baho utajijisha, kunda ntacyo ushingiyeho, umva utagambiriye kwisobanura, uvuga udakomeretsa. Yaravuze ngo ubuzima ni nk'umwarimu w'amayobera. Uyu mwarimu arabanza akaguha ikizamini, hanyuma akabona kukwigisha isomo. Ubuzima niko bumeze, wiga nyuma y'ikizamini. Ubuzima nyine niko bumeze, ikizamini kirabanza kikaza, ugahura n'ikigeragezo, ugakubitwa, ukiga nyuma y'icyo kigeragezo. Ubuzima nuko dukwiye kubutwara. Ubuzima ni umwarimu w'amayobera, aguha ikizamini, hanyuma akabona kukwigisha isomo. Mu gihe abandi barimu basanzwe, akakwigisha akaguha ikizamini nyuma. Ubuzima rero bwo buratandukanye. Ni umwarimu w'amayobera, aguha ikizamini mbere y'uko aguha isomo. Hanyuma Drake yaravuze ngo ntugasigire umuntu inkovu ku mutima. Inkovu yo ku mutima ntabwo ikira. Burya abantu barahinduka, ariko inkovu yo ku mutima ni igisibangana. Igikomere cyo ku mubiri kiruma, ariko inkovu yo ku mutima ihora ijojoba amaraso. Yaravuze ngo jya ufungura ibitabo cyane kurusha uko ufungura amaguru. Hari abantu bafungura amaguru cyane kurusha uko bafungura ibitabo. Drake yashishikarije abantu gufungura ibitabo cyane kurusha uko bafungura amaguru. Abantu bakuru bahita babyumva. Uyu mugabo ageze kuvuga ngo ikintu gikomeye cyane mu bucuruzi ni ukumenya ibyawe. Hari ijambo ejo numvise Gitwaza yigeze kuvuga ngo hahirwa abantu bamenya ibyo bashaka mu buzima bwabo. Iyo ugiye mu kazi kawe, menya ibyawe. Iyo udafite intumbero, bituma ushaka kumenya iby'abandi. Impamvu uhora urarikiye gushaka kumenya iby'abandi ni uko nawe ibyawe utabizi nyine, nta ntumbero ufite. Iyo umuntu afite intumbero, iby'abandi biba biri ari iby'abandi nyine, nawe akamenya ibye kubera nyine afite intumbero. Drake nawe yaravuze ngo ikintu gikomeye cyane mu bucuruzi ni ukumenya ibyawe. Hanyuma yaravuze ngo ububabare bw'umubiri bugutera imbaraga, birumvikana. Iyo ushaka kugira imbaraga, umubiri urawukoresha ukababara. Ubwoba iyo bushize bugutera umurava, ariko kubabaza umutima byo bituma umenya ubwenge. Iyo umutima utarababara, ubwenge hari igihe uba utari gukura neza. Uyu mugabo aravuze ngo kuba umuntu ari ingaragu n'umukunzi afite, ntabwo bisobanura ko afite irungu. Abenshi mu bashakanye cyangwa se bari mu rukundo bibagiwe umunezero icyo ari cyo. Kuba umuntu rero ari ingaragu n'umukunzi afite, ntabwo bisobanura ko afite irungu, nta nubwo bisobanura ko atishimye. Hari abantu benshi bashakanye cyangwa se bari no mu rukundo, ariko batajya bagira umunezero muri bo. Hanyuma yaravuze ngo ntugacire urubanza umuntu utaramumenya neza. Uko urushaho kumenya umuntu niko urushaho kumukunda, kubera ko ibintu byose byiza umubonamo imbere mu buryo butunguranye ushobora no kubimubonamo inyuma. Burya umuntu ni mugari. Aya ni amwe mu magambo yagiye avugwa na Drake, umwe mu bahanzi bakomeye ku isi. Hanyuma yaravuze ngo ntuzigere uvuga ko wicujije ikintu runaka. Ntawamenya mu gihe kimwe mu buzima bwawe icyo wicuza ushobora kuzagikenera. Ushobora kuba uri kwijujuta none ahangaha wicuza, ariko Drake arakubwira ngo ntuzigere uvuga ko wicujije ikintu runaka. Ntawamenya mu gihe kimwe mu buzima bwawe icyo wicujije ushobora kuzongera ukagikenera. Hanyuma yaravuze ngo umukobwa agomba kugira ibintu bibiri: inseko no kugira umusore uyireba nyine. Ibyo bintu bibiri umukobwa agomba kubigira, agomba kumwenyura no kugira umusore ubireba. Hanyuma yaravuze ngo turi mu isi aho abakira ari benshi kurusha abatanga. Bizatwara igihe kingana iki ngo abantu bazagukunde? Ni amahitamo yabyo ufite. Isi irakakaye yuzuye kwikunda gukomeye. Hanyuma yaravuze ngo abantu bose barapfa, ariko siko bose babaho. Hari abantu baba bariho batariho,
hari abapfa ariko baranabayeho ariko hari n'abapfa basa nkaho batigeze banabaho. Nuko nguko isi imeze, hari umuntu ubayeho ubuzima wabureba ukabona ariho hatariho. Niyo mpamvu Drake yavuze ngo abantu bose barapfa ariko ntabwo ariko bose babaho. Burya no gupfa twese tuzapfa ariko byibuze tubeho igakubaho. Drake yaravuze ngo kubura amahoro ni ikintu kibi cyane gituma wanga n'abantu utazi. Uzi umuntu udafite amahoro yo mu mutima yanga n'abantu atazi atanazi n'ikintu gitumye abanga. Yaravuze ngo abahungu bazagushengura umutima ariko abagabo nyabo bazatora ibice, bazatora ibice by'uwo mutima washenguwe hanyuma bawuteranye. Nakwifuriza guhura n'umugabo nyawe. Hanyuma yaravuze ngo mwatandukanye nakubwira ati ntuzongera kubona umuntu nkanjye, uzamusubiza uti ni ukuri, ati nzabona ukurenze. Umuntu mwatandukanye nakubwira ko utazongera kubona undi muntu umeze nkawe, uzamusubize ko ari mukuri kubera ko utegereje umurenze utandukanye nawe. Mu magambo yose Drake yavuze nasoreza kuri iri ngiri, yaravuze ngo gusaba imbabazi ntabwo bikemura ibibazo, ahubwo ibyo ukora nyuma yo kuzisaba nibyo bihabwa agaciro. Burya guhora uvuga ngo sorry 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 ntabwo bihagije, ibyo ukora nyuma yo gusaba imbabazi nibyo bihabwa agaciro. Guhora uvuga ngo sorry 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 ntabwo aribyo bikemura ibibazo byo mu mutima. Ushobora gusigira umuntu igikomere nubwo wavuga sorry n'ikizegere gisibangana. Ibingibi ujye ubizirikana. Aya ni amwe mu magambo meza cyane yavuzwe na Drake, umwe mu bahanzi bakomeye cyane kuri isi yacu. Aya magambo yagucitse ku munsi w'ejo ku isaha isa 8 zaba ari kuri YouTube channel yanjye -TV. Jyaho ukore subscribe. Ushobora no kujya kuri Instagram yanjye nitwa Dashimu, gutyo ubyumva mu Kinyarwanda 250 ya code nababwiye kare Dashimu 250, no kuri Twitter nuko nitwa